batari batari abana babahanuza babahanuza pana banebwe baramubwira ngo shobusha ragukurwa ko ariko umutipe yamavuga ngo hapa ni mwana ume changu kinaweza kubakia changu ariko arashize hiki humwete reka ngubwire tuzabona amafaranga utashize humwete tuzaja mu juru utashize humwete tuzabona aba utashize mu mwete wo gusenga harabagabo bazi gusaba akoroka imana ejo bundi umunyamakuru yarambajije ngo se wuye nka president Museveni ngo umusabiki no mubwira ibindi bibiri icambere umuhungu wanje Timoteyo akaje kwigira Israel kuko ndakindi gikomeye ngubwenge kuri isi dutuyemo ko je wasinga ifite umwanya kuje Israel ariko Timoteyo afite diseta nuko amashika yo akamayiga ubwenge bwose akabuzana yamara gushika muri Congo agapiganiye kuba president ndamubwira mu rwego rwanje ico no musaba no mubwira kampezi kibanza shiramu urusengero rwo kwinjiramo abantu ka miliyoni 5 kubakamwe bitaro kubakana nasari primary secondary university kandi mu mafakulte yose narangiza ngamubwira ngo muze warakoze kamacece Nusa gusaba imana Nukazo isaba ikintu nawe wakemu ndanezerwa Aramubwira ngo sabishimigabane ibiri yo mu mpano yawe Urimo gusaba ute Kugera ngo ucawe kizabishawe harimo kugera mu mwete Uko n'abandi baramavanga ariko ngo umuntu w'umugabo Uko aramayishara hari aho Ntabaye bishara mutubare igitangaza kiraba umuntu ndiwe ngo ntaza niyubaha uko se niyubashe ntawuza wishara ukagamba abandi bantu ukananirwa kuja gushaka ifaranga naho nje uri mu kazi ijuru ko ijuru n'ibizima ko biravuga ngo uyu mugabo ntazapfa vuba uyu mugabo aracyafite akazi naho wowe ngo ngo ntaza yiyubaha sinza niyubaha bakitse rukuru ku Imana Bene wacu gaba bahiga barahanga baravanga ngo akuriya mugabo ngo bazadukoze isoni Ayikera bakwiringiraga bari mu makoro tugufite nitwifuza uni kumusozi w'igikundiro mu gihugu cya Beuda ayinuma zikaririmba ayinuma zikugusa uhitwa kwa Samueli mwana wa Elukana Meza kibisha
kumugabo wiwe aramubwira ngo sheri hano hano hazaca abagabo nasabaga umva imvugo y'umuntu uzi kugira ngo ukiwe kikomeze kibiki umva kwazavuka nimba byashoboka nimba byashoboka wanemerera tukaza tumufungurira uwo muco mu bwoko bwacu bw'abanyamurenge kera cyane umuntu yagaza aturuka ku murambi kwamubona abagabo bose kubamanuka ngo yewe umwe ntawuzi uca munsi y'inzira ngo ngwinushe ngwinushe mu rugo bamara gushika ngibyo birayi ngayo mata bakabona kumaze tesha uruwande uroye kurashaye niki kikugenza ubunyine se wamubona abantu bose data yitwa iri hose wabasinzira babakwakuse iwacu ni gahororo banyo koromo ni bande ati ni bamujambe atakira kuboko buri je rarahano raraha iri hose akamara Arcus, Uzovikawa, Mundam Kazos, Square Kibjashis. Mama Anna Mama Anna Saba, Saba, hey! Nushaku get in the hole, Dimukas. Nushaku Nazar Gwendimukas. Nushakure kwiyazamura amaboko je ndi mukazi nushake uyakomeje ndi mukazi ubu konijiza jewe muri service ziki zishu bakugira uti komera imana amashime Rachari kungoma. Gisa bwawe mwami imana burahemu. Wayerukanaga kera nyamara dusubiye kubona. Dufite ibyishimo. Tugase mu mwanya w'ubwisa bw'ijambo ryawe kandi. Ijambo ryawe ritanga ubwenge. Ijambo ryawe rikiza indwara. Ijambo ryawe rituzamura mu rundi rwego urakoze kuko twakomeje kukuvana ukora imirimo ikomeye n'uyu munsi wa none ukomeze kuyikora tabari twe ari wo banza natwe tukurikire mu izina rya Kristo amen nimwicara bamvune bikoze nuko mwari mumaze umwanya mwicaye nabyo ni byiza buri turashimira imana iduhaye umugoroba mwiza uzi ko ari imana yabikoze akabageze hano mahoro ayikomera amashi yo mana ko kwirabikwiye banyina babana babafate hano ni mu kanisa ndabwo ari mu nzu narivuze ngo bari nyina wa bari abana nimba batari muno abakozi babo bagende babafate kini sawa nimba ara wa protokole banyina bari hanze mubafate mubashire banyi
Mheshimu kanisa la Mungu. Mimi ni mchungaji, ni lazima tembee na taratibu. Mbere yuko mbwiriza narimba kumbwe. Ngiye kubasaba kino kintu. Ya girutaha ngo mudusige hano. Kubera ko nabonye ari ngikindu cingeso kiri muri utu turere. Ejo twari turi nuko babikoze. Nahandi nuko babikora kandi bagasohoka umuntu agifite microphone ijuru yari ba umugisha. Muri Bibiliya ndabwo ariko bivuga. Muzamurindira umushumba akavuga ngo umugisha uwiteka Imana. Bane nawe none nimba mumva kuko munihanganira karangiza mwenyine muzamura amaboko buri muntu wese mbone ko azamuye ukuboko ko mutasiga hano. Okay, mukomere Imana mashirira. Wari wambona sha none se kubera iki wicaye cyangwa urashoje tubanze tukugura icumwa. Tuma kaso tubanze turabashumba turaduhishurirwa ikintu baduhaye amazi baramusi. Tumu munda kuza nirekari ya kafi ya wana. Kumezu chula hangi wa yuga kora. Kera wa kwiri ngiraga. Pari muma horo. Kudu fite. Kuza undi. Kuma mashi. Mana wa dutawa. Nanone. Pastori bakorana nawe n'abadamu babo n'abana babo. Dushimiye zinizego zose zitorero. Abamaze kubaka mwese abadamu banyu n'abana babo. Dushimiye abayoboke biri torero mwese. Kuba muri hano mwagize neza. Wayobora intama nimwe yayobora. Batangariza ko ari abakozi b'Imana mwarangiza mukaza vuba na bwa nimwikomera amashi era bakwiringiraga aiwa mana we ugufite Pastori n'abavuga butumwa n'abadamu banyu
kumva ko mugomba kuza gufatikanya n'iri torero n'abandi ba Kristo ijuru n'amatayo namwe turabishimiye kandi tubaha ikaze amen batanze nitwa matayo ndamahis muhoza nagira umugisha n'Imana afite umudamu umwe n'abana barindwi tacho shinje Imana era bakwiringira kizakomeza kibe icyawe munda mukiriza umubwire ngo cyako kitabaki kuwa cyako tu era bakwiringiraga tureka bakoma amashyi abami bakabiri ibicumi nane umurongo wa gatanu uri busome agere no kuwa gatandatu bela tikisi la kota kandi umuntu uzi gusoma neza bandi bintu zo kugenda acumbagira nimba utazi gusoma reka basoma basome aha ndi mu kazi sinshaka iki kivingo nkice nabi nasize urusengero siga n'abana baje n'umudamu naje mu kazi sondo ugomba kunishira ibintu nabi wowe nimba utazi ko ari akazi uzabifata uko ariko jewe ni aka kazi gahemba abana banje niko kanigishiriza abana niko kampeza abakwe beza ni aka kazi igitabo cya kabiri kuva ibice ni bibiri numurongo wa karindwi n'uwa munani nibyo bitabo byombi turi busome hanyuma tuganire cyako kitabakiya kuwa cyako nashimiye n'umuvuga butumurangije wa mbere yavuze kuri bari abagore babiri naho nari nahateguye ndavuga tashe ubwo ijuru ryahumetse rimwe topic yiwe uko yayihishuriwe je ndi mu ijuru n'amatayo icyawe kizakomeza kuba icyawe nubwo basara bagasaragurika bakongera bagasaragurika icyawe ni icyawe somasha abami ba kabiri ibice umunani murongo wa gatanu haravuga ngo nuko agitekerereza umwami uko yazuye uwapfuye alipo aza kumuhereza habari kadiri gisi aliye mufufu aliye kufa uwo mwanya wa mugore yazuriraga umwana aba araje hapo hapo yule mama ambaye nabii Elisa aliye mufufulia mtoto anabahika ke atakambira umwami kubw'urugo rwe n'igikingice akamwambia mfalume kwa ajili ya nyumba yake na shamba zake Gehazi aherako aravuga ati nyagasani mwami nguyu wa mugore n'umwana we Elisa yazuye ebu mbona mfalume huyu sasa yule ndiye mama nilikuwa ninaongea sasa ndiye huyo sasa amefika shuka chini umwami abibaza uwo mugore aramubwira arabimubwira umwami aherako amuha umutwareho umuhesha aravuga ati mugarurire ibye byose ahaho umugarurire ibye byose cyako kitabakia kuwa cha pasike byari bimaze kujanwa ariko nono ha uburenganzira bwira umutware banguka vuba umugarura ibishe nibyo basaruye mu mirima ye zose nibyo bakayimbura mu ndalo zake
uhereye ku munsi kuvuga ngo basaruye adahari ndaza kubwira aho yari yagiye na n'imisi yamazeyo ndeka kubwira nubwo uri hano muri Kenya icyawe kiri mu kajembo ni icyawe uhereye ku munsi yahaviriye ukageza ubu ene kuva kitabo cha kutoka ndanezerewe cyane Sura yake ya pili mlango wa saba na wanane. Nimesikia unaelewa Kiswahili sana bwana rafiki yangu. Kitabu cha kutoka sura yake ya pili mlango wa saba hadi nane. Karibu kwa kusoma. Haravuga ngo mushikiwe abaza umukobwa wa Farao ati Mwari wage namuza. Sinaje se kukuzanira umurera wo mubahe burayo kazi ngo amukurerere. Siwazi kwenda kuleta mlezi katika nyumba ya Waebrania. Hebu aje akalee mtoto huyu. Mukobwa wa Farao aramusubiza ati Naye akamujibu. Nuko genda umunzanire. Genda umulete. Mukobwa aragenda ahamagara nyina uwo mwana. Eme. Akiendi fasi. Icha. Ba cameramen namwe ndabiyegereza abanyamakuru beza abagabo bafite amayerekwa muri abantu beza cyane Imana ibaho umugisha namwe narimba kumbuye kubabona namwe nibindi ni mukomere Imana amashikura abagabo bahaye ikaze mu ijambo kime kuririmba ho gato uri shuti ureka kakazi turimo tukutse iki kivi tukirangize neza amen kuitwa kwa Samuel mwana wa Elukana kulitokana na mama yake Ana mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto Mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto Mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto Mama Ana alipanda Shilo ili aombe Kibisha
nubwo basara bagasaragurika munda mukirize umubwira ngo nukuri kuvuye mugara banone tukubisa stamp cyaba kizakomeza kibicawe mama ana ana singana kubyara usange ndimo ndavuga gusa ngo icyawe ikubite ku mutima uvuge ngo hari icyanje ayiwe data we amakuru dusomye nayo umugabo witwa Elisa n'umugore w'Ishunemu Elisa muvuga ibintu bitanu ni muhezi imana icyubahiro ikintu cya mbere bibiliya iravuga ngo ni nabi wa upendo umuhanuzi w'urukundo icya kabiri nabi wa faraja wihumure icya gatatu nabi wa matumaini ubyiringiro icya kane ngo nuko kugira ngo ashikirizwe ibintu byose ngo yari azi kwihanganira siniya wamubanjirije mu murimo uwo ni nde ni ticha mwalimu Eliya ambaye alikuwa na vitu vitatu vikubwa nimugira mutya komera imana mashi Eliya anaitwa nabii wa hukumu nabii wa asira nabii wa ghadhabu baratandukanye na Elisa yeye ni wa hukumu wa ghadhabu wa asira alikuwa n'urukundo n'imbabazi ariko Elisa ngo yamavuga ngo n'uguru wa hukumu nuguzuwa ndagukurikirana harico nakubonye reka nkubwire nubona umuntu kurusha capacity runaka ntukagende usubira inyuma uzamukurikirane nashaka kubwire ngo singare ntukemere gusigara kuko harico ufite hari n'ico udafite munda mukiriza umubwire ngo twese nditungana capacity mama ana Mama Ana
naweza kubakia changu ariko rashize hiki humwete reka kugire tuzabona amafaranga utashize humwete tuzaja mu juru utashize humwete tuzabona aba utashize mu mwete wo gusenga mweka mwababonye mufite umugisha ajya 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 singiye kuvuga makuru y'ijuru hano nimusamuri bikaza nimuvuge ngo haleluya ndakangaruka hano tagora bene data ndabona ibintu bizakomeye nimuheze mari subayo haleluya shobu shatiye kuba kugukurwaho ndabizi nubona abantu barakugoye nubona kubabwira amagambo bakababara uzoza wigendera ubasige ubundi tushaka kugeraho nduga gikore publicity kitarabo cyonyine kizikora publicity tuzitwe izina nkuko ukuri witwa mucuranyana ni rya so yakwise cyangwa se raso kuri akwita ni ryo gushekerera irindiriza kuko wakinye umupira ariko irindirizaza bari bazengwa se uyu mugabo yakoze amateka ke ni bikorwa uzabo warakoze tuzabura imbogamize ariko icyawe uzakibona ko washize mu iki mu mwete bagasi yariko yariko ni mu ntambara ni katika mapambano ni katika vita nao tugera mu bigaragaza bibiravuga ngo vita si vyetu vita ni vya Bwana intambara ntabwo ari zacu ni zuwi teka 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 witeka witeka mesalese ubundi abaprofeseri ntibatanga amakuru amwe kandi ukugomba kwigisha siko je ngomba kwigisha kandi ugize ngo unigane wavunika ku mugitondo ibi ni bishishuru nande namata ndacyari kumwete gusa mu nda mu Kristo umubwira ngo urashaka kubona ibyawo bikugarukire shira mu mwete senga mu mwete iyirize mu mwete ushaka uwiteka bigishoboka kubonwa mu mwambaza kiri bugufu umunyabushaha nare kigesoze ukirani gware kico yibwira agarukira uwiteka na waramugirira iki aramugirira ibaba komera imana bashimeshe cyane
gusa ntimusura kubarekura mubanze mureke ngende muzasigarane n'abashumba banyu hano bazoza baza bose no kuri ya rutari ariko mumbabarire mbanze mbwirize ndangiza akazi mwafunzwa namna gani nyinyi umushumba wanyu arifashe kukanwa ngo arisogiye ah ah tasho umugurire ji numara wisharane nawe nari ngezi yariko nimusamura ibiganza nimukomere imana amashimeshe cyane Pendela la sande Elisa ishamba ryiwe yavugaga ngo ndabise ndabise nuko uzosugera nahantu nubwo ubutanabise iyemere mu gikorwa urimo nugara mu kanisa iyemere ngo mu Kristo ukora ibikorwa by'Imana ngo umuntu uzi ko twatuza mu ijuru nushaka ubutazi gitabo cyo gushimisha menye indirimbo imwe gusa umunyami babaro amen iyemere kuri iyo ndirimbo nugara muri Yakobo mokozi ana tupafura iririmbe nibarangiza bavuge ngo uyu mugabo azikuririmba kandi niyo yonyine uzi tayinduse ariko ikwinjiza ahantu utagomba kwishira komeje ijambo ry'Imana nimuheze Imana icyo amen nimuvuge ngo haleluya haleluya para manu sibageza kuri Yorodani imbere ni Yorodani kandi nurusi noneho haba mu kibazo cyahirisa kuvuga ati ngomba kureba uyu mugabo nubwo maranye nawe veta akaba 20 ariko Yorodani reka turebe uko bigeze naho ndusagera ngureke kuhagerera intambara kana handu usagera ngureke kuhagerera ibibazo ikira ahangaha numwete nanavuze ibintu bitatu cyakabiri nukumenya kwihangana icyagatatu nugukora igikorwa mu gihe cyawe kuko ndawuhemberwa mutari gece nta nugeragazwa mutari mu gihe cye icyayubu ni cyayubu cya Daniyeli ni Daniyeli icy'abanyisiraheli ni cy'abanyisiraheli icyarusange ni cyarusange ni cy'umuntu ku giti cye ni cy'umuntu ku giti cye tengeneza mambo ya injili reka ndangize ndangize oya komeza hari umuntu wanumva murankurikirana yego mukomera imana amashimeshe hakuno hari ntambara za hakuga hari yo condition iki condition ninu vat sikilisa hakuno ntambara za hakuga hariho amahame bisubiyemo kugira ngo mushumve hakuno hakuno hari ntambara za hakurya hari amahame sha wahuye n'ibisubiza inyuma urabyihanganira ariko hano sabe icyo ushaka iyo aja kwibesha agasaba nabi byari bimupfanye kandi arangije imyaka 20 sinzi imyaka urangije muri Nairobi nahano kitengela nahandi nahandi hano gidulahi ariko tubikanye n'ukuri kose tibi na gucitege gusa icyawe kizakomeza kibe icyawe nayo niyo makuru naza harayandi bazaniye nayo naje kubabwira ngo icyawe kizakomeza kibe icyawe nibashake basare basara niko ndavuga kandi kuko ndahanu cyako kitabakia kuwa niyo topic konda zunguruka ariko iyo niyo topic kandi je sinza biriza nda topic topic nizibaza yaba mubwira ngo nasaba imigabane ibiri imigabane ingahe harabagabo bazi gusaba akoroka imana ejo bundi umunyamakuru yarambajije ngo se wuye nka president Museven ngo umusaba iki no mubwira ibindi bibiri icambere umuhungu waje Timoteyo akaje kwigira Israel konda kindi gikomeye ngubwenge kuri isi dutuyemo ko je wasinga ifite umwanya kuje Israel ariko Timoteyo afite diseta nuko amashika yo akamayiga ubwenge bwose akabuzana yamara gushika muri Kongo agapigana yo kuba president ndamubwira mu rwego rwanje ico no musaba no mubwira kampezi kibanza shiramu urusengero rwo kwinjiramo abantu ka miliyoni 5
kubakamo ibitaro kubakana nursery primary secondary university kandi mu mafakulte yose narangiza nkamubwira ngo muze warakoze kamaceceka nusa gusaba imana nukazo isaba ikintu nawe wakemu ndanezere aramubwira ngo sabishimigabane ibiriyo mu mpano yawe urimo gusaba ute kugira ngo ucyawe kizabishawe harimo kugira mu mwete harimo kwihangana harimo gukorera mu gihe cyawe uzo bintu nubiko icyawe kizakomeza kibishawe hari ntambara wahuye naso nishica kandi zirakuremereye zikakubwira ngo birekure naje kugushiga nzanye umushigo apana wa wundi ushiga ibitoke w'ijambo ry'Imana bitangazo rivuye mu ijuru cyako kitabakia kuwa cyako naravuze ngo ibibazo byitwa ibibazo ariko si comme chose bigira uburemere bumwe nimuvuge ngo amina nimunufe umugore w'ishunemu yarafite umugabo ariko umugabo ntiyahishurirwa ariko umugore w'ishunemu arahishurirwa mu guhindukira kwa Elisa nibyo yabonye sika ibitinzaho ndashaka nguze gukotira ndamara mvuge nyina wande nyina wa Musa nimara zarangiza ngo arangize kugaruka gutya reka nkubwire nubona so yarangaye na nyoko karangaye mukobwa uri hano turangara amakuru y'ijuru n'ukuri ukabona so ararangaye umudamu uri hano umugabo wa karangara tabara hakirikare wamukora ku bana bawe wabwire ngo cubahe nyamuco we nyakira nyamari mucuranya byishimwe hano ganti turi iwacu turi wabandi iso tumutindeho nimureke tuvuduke nimba ari faranga mwama muzishaka tangaza mambo nimba ari ugusenga mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi byose muzabyongera Nubona yarangaye wamubakora babwire ngo bana banje iso ndamukunda ndurogera kuko ari na gito nibanga rya wamubakora babwire ngo nituvuduke Bisitasomeri deferi mariganiza ngo yamagenda ku mugabo wiwe aramubwira ngo sheri hano hazaca abagabo nasabaga umva imvugo y'umuntu uzi kugira ngo ukiwe kikomeze kibikiwe umva uko azavuga nimba byashoboka wanemerera tukaza tumufungurira uwo muco mu bwoko bwacu bw'abanyamurenge kera cyane umuntu yagaza aturuka ku murambi kwamubona abagabo bose kubamanuka ngo yewe umwa ntawuze uca munsi y'inzira ngo ngwinushe mu rugo bamara gushika ngibyo birayi ngayo mata bakabona kumaze tesha uruwande uroye kurajaye niki kikugenza ubunyine se wamubona abantu bose nimusamu
akama avuga ngo data yitwa iri hose wabasinzira babakwakuse iwacu ni gahororo banyo koromo ni bande ati ni bamujambe atakira kubako buri je rarahano raraha iri hose akamara ariko ubuzoba bikawe munda mukirizo wase kubera iki byashize kubera iki byashize nimba byashoboka kama itawezekana wageni hawa wao wanapita hapa tuwapee chakula hari umugore wiyerekwa umugabo yari yasinziriye ariko umugore wishwe yamazamuka arababwira umugabo nimba byashoboka umva ngo kugiye udasuze amafaranga yo ngo giso yo umva ukuntu abacu bazavuga ni amakuru gari mu gihe ngo isoha giso ngo kwabwira udasuze amafaranga ngo yo guhaha ntibaza bavuga gutyo papa giso mbabarire ushobora kubona na gatoya dushobora kubona na gatoya warangiza pagiso warugiye ariko nagira ngo nkwibutse nimba hari ico ufite nimba hari ico ufite wosigira tugahahira abana isoba giso ariko isi tori isi yakira ducunda idukubita hirya no hino ariko kugurukundo rwayo kwe tuzamuke gatawe reka ndaza kuririmba mu kandi kanya ngiye gutangaza haleluya zibiri numvise neserewe vuga kino kintu nimusamura ibiganza byacu haleluya haleluya samaya yes imvugo nziza isingira ibisubizo biri kure bikaza imvugo nziza izitumura mu kanwa k'umwami nimwige kuvuga neza mu mago yanyu muvuge neza muri karite muvuge neza muri kumwe n'abandi muvuge neza mutari kumwe nabo muvuge neza abakuzi abatakuzi muvuge neza neza hakangala resandara umwanzi umwe gusa nje umwanzi umwe ngira ni shetani uzaguma iyo uri nye ariko nta muntu n'umwe ngira ni kibazo ku isi kubera gusa zana amazi izi kuvuga neza zaba mbuze uraho uraho mbuze ndakubaha cyane ntibonye ko sese nta muntu wovuga neza ngo ugire umwanzi munda mu kristo mubwire ngo se urashavuga neza cyangwa wararangaye mu kuvuga neza vuga neza bali makapi yote yatatupa matoni rafiki mahubiri mahubiri na nyimbo za okovu zitaka kunyamaza uliye aramubwira ngo hano nta mwana uzuzenguruka hano ndarusaku nta muhungu ba aramubwira ngo kamwite mama mushuneye makuri ngo aramuhamagara aramubwira ngo igihe kiki nta mahombe iteka byose nubona turaguhanuriye tukakubwira ngo imana izagukomeza ikomeze nabawe uzahita ubifata umunsi umwe nigeze kugenda mwivuga butumwa ahantu hitwa kukibuye mu nkambi ya kiziba iriya mu Rwanda imana irambwira ngo sengera abantu ngo abantu bose bahite bahaguruka ngo bashaka kuja hanze bamwe baricara kurya nyine kw'ingeso zacu z'imico yacu abahagurutse bose bari hanze abandi baricara ko babwata bwata hariya kukize ni ukuvuga ngo kinywa canabi kinywa cya mtumishi wa Mungu iyo tuvuga imana ishigikira eli yaravuze ngo kuva uyu munsi wa none imvura tizagira gute tizongera kugwa njewe eliya apana imana mwa eliya
Unapotuona kwenye madhabahu usicheze. Hawa watumishi wote wa Mungu. Kimona hata na mzazi wako kikuambia na kubariki. Umebarikiwa pale pale. Ariko kubera dimashozo hasi. Mitekerezo kutizere na haya. Uraho. Mana kwa kwa. Kugire nesu. Egu sese. Egu kwa. Egu shani Amerika. Fuga ngondagi. Okay. Nimukomeri mana mashimeshita. Twibuke duka yaryo wenyine ni musambira ibikaza nuko jaza avuga umusuma najya kuri goma umugabo umwe kumuvuga izinaga mu rwego rumwe bizashaka kugura ariko nibishise ndamubwira ngo muze uzabiriya mushorisho ari yibiti iriya mashorisho yibiti ariko nduka nibagirwa jewe sinigi ibyo bintu ariko imana yambwiye kandi yari muri kirisi yari muri kirisi yatawa izi za kamera nari kumuvuga ariko izi za kamera ndaza kumukubwira yamaba general wa de la police mu gihugu kimwe ngongera gutya ndazamuka nirubumbashe nkubita amayinga ya muwiwe ampeze ibihumbi bi 5 by'idolari bikubita hano nishira mu ni muzamu ratu zanibuke ukuragi yuzalibuke Nuka yarye wanyina madorale naho zavuga ngo ishuru n'amatayo n'aba bana bacu bagira apete Ese ngo rirataba Wa mwana ngo arata agira ate arata Umugore uzi kwiha karume mutekano ngo yamazamuka ngo abwira umugabo ngo ni saidiye farashe kuna mahali nitakwenda ngo hitazamuka n'umukozi abwira umukozi dore ko muza mwihuta mukuvuga vuga niduhura n'abantu nibakubaza makuru uzuvuga ngo mu rugo niki n'amahoro abantu bazi kuvuga bagakandagira ikibazo mu rwego rwo kwizera ngo baragikandagiye cyako kitabakiye cyako ufite imyitwarire ugomba kwitwara muri ubwo buryo bibiri irambwira ngo arangije aramubwira ngo geha mana ukuhure n'uriya mugore ngo ahure nawe wa mugore yaramaze kumenya capacity ya gehasi reka kubwira uzushana n'abantu umenye capacity yawo nubona mudahuje urwego rwo kwihangana mu buryo bw'ubucuruzi basige basige nimuja mukimina ukabona abarimo nta morali bafite yo kugikorera wa mubasezera wabwira ngo je nagize imbogamizi runaka nurangiza uje mukindi kihagikora neza kuko abantu bazagufobsha baguhindura imbwa kandi uri umugabo munda mukirizo umubwire ngo nimba nimba hari bitagenda mu bimina vamo akirikare ushahandu hazi baba baba mungu tengeneza njia ube masuda ngiyega kuvanga indirimbo nisha ndangize cyangwa turekiraga Murashari hano. Undagira ubwoba bwa. Hallelujah! Akajua dimashoza gehazi. Huyu imani yake ni imani ndogo sana. Hata kama amepewa fimbo. Lakini mimi mwanamke wa Shunemu namhitaji nani? Namhitaji Elisa. Sikia, kama umeokoka, usihitaji watu sana. Uhitaji Roho Mtakatifu na muhitaji Mungu. Shakumuka w'Imana kuyobore shakana Yesu Kristo nta buzimuzageramo mwuka wera ngo areke kukuvuganira mwuka wera ngo areke kugutabara Yesu ngo areke kwagera ibibazo ndabatangarisha uyu mugoroba none umuntu wese ufite ibibazo mwuka wera akumanukira gutabara muri ico kibazo Yesu aje gikemure mwisi na byande mwisi na Yesu Kristo yama mubwira ngo singusiga tumanukane ngo baramanuka bagara mu cyumba babwira wa mugore sigalembuga muri ndi harakazi twadukora kaba kazi kabatambye akabina amaze abashumba ndagomba crossinga mu mudiakoni no hakaba assembly general mukabahamagara bose kugira ngo banenge wandu tundu babonye utaganda neza bakatuvuga wazi wasi ukuri umushumba ukababwira yego ibyo mwavuze n'ukuri ariko mwakutaha tuzagorora iki dufite ibi tuzakora nibi ngire bikagenda abana bagataha bafite umunezero tugira umubyeyi mwiza ariko ivuze sha ndakwirukanye bose bazabagenda batagusezeye n'abanyafrika gasabazungu kandi muri aba bose bamwe ndi wabatishe bose baje wabatishe bamwe ni mu kanono abandi mu madegu abandi muri sepaki ni muzamuri ibiganza gira komeza ni mukomera imana ijambo ry'imana mashimeshi cyane
bamubarara heshu akanwa nakana nimureke twubarare kubibazo tubivuge amagambo hanyuma ibisa nibyapfuye bizuke ibyacu bikomeze bibi byacu kuko ntambavuye gukomeza gupfa kuko ibyacu ni byacu ndahanuye umugoro wa none ibyawe byose byapfuye ibyawe byose bitagenda fiance yawe yapfuye kuba warabuzumana mu izina rya Yesu Kristo ndahanuye umugoro wa none icyawe kikugarukire icyawe cyagiye kure kikugarukire icyapfuye kikugarukire ndimo kuganira n'abantu babumva ikinyamurenge Como tá muito mas isso não é livro. Você quer que faça um fuga botuma? No qual mano vai duas vezes aí? Hamano que já não vai ser. Como mas se vai como mas? O aguruca, a gente vai com o aguruca. Nisso. No cuidado tu bom. Não me agrada. Vou amagar a gaze. Kamwite mama aje chukue mwanao chako kitabakia kuwa chako nubwo bizabazapfuye ariko icyawe nukuri ndamukirizo umuce umubwire ngo kuvuye umunsi ibyagiye kure yawe byawe nibikugarukire mu izina ryande guys ndahanuye ibyawe nibikugarukire ibyawe nibikugarukire ibyawe nibikugarukire ibyawe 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 nibikugarukire chako kikurudini early side Nibishake bibiri muri America ari bikugarukira. Ejo nabwiye abantu ngo ibishanje byari muri Australia. Biba bingezeho. Baraminoreza. N'umwe ijoro nanyohereje amafaranga. Mbwira umudamu ngo byacu byari muri Australia zatugezeho. Nawa ngo agere gutya muri mobile money atarashitse. Reka ngubwire. Ibyawe ndaho. Ari datawe. Kwanda tudahemberwa. Busia turahemberwa. Ethiopia tukahemberwa. Hano naho turahemberwa. Girutse ngaruka uyu muvuga butuma ngiwe ndaza zasiga ni ijambo ry'iki ry'Imana munda mukiriza umubwire ngo ibijawe bisingire mu izina rya Yesu Kwasanya amagambo y'Imana Mama mumoja akachukua mimba kwa gano la kale naye ilichukua mimba wakiwa utumwani yeye twatori mpuzi ariko iwe yari iki yari ashagumina tekereza umuntu wajanye iminyago ariko ntiyarangara tekereza umuntu wajanye iminyago itegeko ry'umwami yavuze ngo bice iwe aravuga ngo barica abandi ariko uwanje tafa nabandi bica ariko uwanje tafa tukaza wemera gupfa vuba tukaza wemera no gusaza vuba je sizasaza vuba ndakurahiri mfite 40 ni ubu hari abasore bafite 25 usanga asigaye agenda gutya reka kugondama Umuntu w'umusore ufite besenka n'igikoti menya amakoti ugomba no kwambara Ejo ndi wambonye muri costume Ndiwayimbonye mwesho Tubonye ukundi nambaye none Ko narizi ko hari akazi kenshi Hino zose kamusanga umuntu w'umusore w'imyaka 30 isa afite 60 no as Isara cyagenda agorotse itumanuka Urashaka ko mudamu azabwira ngo umugabo warashaje mwaka yindu wewe Kandi ukuntu mama mundeba neza baba bari nahanga umuntu akamwambara igikote menye ko tugomba kwambara size Mama kasema hapa hapa kufi mtoto ni wengine watakufa bali wangu atabaki kuwa wangu uwanje we hazakomeza kuba uwanje nashake farao aba yavuze biri bimwaga ibyago tegadet hari kubimwana biri bimwana naho tangu reka kubwire ari muri zavuze ngo sizafa ahubwo zagera gute zara kugira ngo ntekerereze abantu imirimo witeka ya ubwo nari maze kwi ndabahumurije titungane n'abanyisiraheli bo bari bagiye mateko mu buretwa naho twebwe turi warefije gusa reka ndakubwicara hano no mbabwira gasha
abandi baramava ngo ariko umuntu w'umugabo ngo karama yishara hari aho ntaba yishara mu tubare igitangaza kiraba umuntu ndiwe ngo ntaza niyubaha eh uko se niyubashe ntawuza wishara ukagamba abandi bantu ukanirwa kuja gushaka ifaranga naho nja uri mu kazi ijuruko ijuruko nibisima ko biravuga ngo uyu mugabo ntazapfa vuba uyu mugabo aracyafite akazi naho wawe ngo ngo ntaza yiyubaha sinza niyubaha bakitse rukuru ku Imana bene wacu gaba bahiga barahanga baravanga ngo akuriya mugabo ngo bazadukoze isoni Ikeraba kwiringiraga bari mu makoro tugufite nitwifuza uni mana mana watu aiwe osa ni sisi la banda la kati Elisa la marde sasho de kiskite ngo mwisha meza ngahe atatu ku musozi w'igikundiro Mugihugu cha Beulah Hainuma Zikaririmba Hainuma zikugusa Katamba haleluya zitatu Bibishka Tahanu yumu garo wanoni Nimusamuri mikansa Haleluya Wahimba Jeunesse ndanezerwa
Hakufi ameza tatu musozi eli taskipe passe harahandu batugaragaza gushira ibyacu wabona umutekano waho rumeze neza ugahindura muri Yesu numva ngugire yamahindura muri nde muri Yesu ngo ashanye mu maso Yesu niwe amazi yiki yubugingo ijuru ngo rya mari bonetse ritangaza umuntu amuzanye wabo kandi nitwe amazi yiki yubugingo nidudatabara uyu mwana tuzaba twinjije rose nuko ari gikomeye Imana izakora mu bakomeye aribo baza ku intervena mu kibazo cyawe ikome ndabahanuri genda uvuduke mu gukora ibikomeye Imana iguhuze n'abake n'abakomeye nimuntege nta guvrenere umwana wogiye kumaze kwa farao uburyo batanze itegeko mapambaro ya kenya akana kagakobwa kwa farao kama kabone igiseke naho nyina wa Mose nawe ngo yamabwira Miriam umushiki we aramubwira ngo murungano rwawe gose nukina nukukina kose kako umenye nyine kuri mu mikino naho karacunguriya ikija kwa kuri musaza wewe reka nkubwire ubwenge imana nibwo finansa mu bikorwa nimudakora ijanyu bizaba bakure ama Kenya na yanyu nageze hano uyu namafungura mpesa nubu ejo hari uwanzishiriyeho tukarangare Nuga America Nugu ayu genda kuzinduka uzindukira yose kashapu wa mwishira ugira gutyo baziterero nurangisa sikubita umutipe wa mutambuka mu rugendo rw'umukiza nasiganirwa okay ibintu byo birakunze bibiri irambwira ngo arangisha ari pomaliza naho ngaho ndangije gira basengere mwababije bibacuma mwagize neza bashiki bacu mwagize neza bakuru bacu no barumuna bacu nukuri ku imana mwagize neza kuba mwaje hano ngiye kubasengera imana yo mwijuri basetse kuko niyo niyo shobora je no bishobora se ariko ico vuga ndabaturaho imigisha batura ibitangaza bibabeho basengere mugende ariko ni mugenda mbere yaje kuko naje giye kugenda ni mugenda mbere yaje timukanibagirwe Amen. Niwe gutya gutya. Kuri ya roporo yanga kwinjira uzamabikwa ijuru n'amataye. Nugera gutya. Muri rya welcome uzubona yayindi zijya za mbere. Wa muvuga ngo cacu ndi umushumba. Banzura ke muzi hano uze kumuhereza ijya kabiri. Mugere ngo matayo nawe yagize gute yakoze akazi. Nimukomere imana amashimeshi cyane. Ndangije muri aya magambo. Sikiliza nimalizie. Baragiye bababyeye kandi twavuganye ngo ntibagenda. Agitangaza kirahaye. Abantu bazamerika indi badakora. Reka nirangirize. Igitangaza kira babuze ngo ntibagenda. Mubari hano none n'umutagiye kugenda. Murashaka ngo musige munuje nyine kandi. Yashitse kuri kimana. Nimwihangane ndarangije. Sije wabikoze. Ni gahunda yanyu. Jewe nageze hano saa kenda. Ijuru n'amatayo. Amasaha bambwiye niyo nagereyeho. Nishara hariya. Cyuze gusa kuba banuhariza umupira nimara stopping uzamure ushira hano nimara umanure kufura n'icyo nari tege Amen
kubabwiriza hano ni wawe mukarekeje gakora mukamba amasangaya urahari umwanya umwanya urahari kandi baya bataha nimugira mutya nimukomere imana amashimeshi dance